Haleluya, shalom shalom, Yesu nashimwe cyane bene data, muraho neza mwese abo Yesu agira ubuntu uyu munsi wa none. Uyu ni umunsi Imana yaremyemo kugira ngo tuwishimiremo kandi tuwinezererwemo. Ni umunsi udasanzwe, ni umunsi utazongera kubaho, ni umunsi utazongera kwibuka ukundi, ni umunsi uza kurangira ukitwa amateka. Yesu nashimwe cyane. Ndakubwiye ngo waramutse urwaye, subizwamo imbaraga mu izina rya Yesu Kristo. Wowe warubyutse nta byiringiro ufite by'uyu munsi, Imana atumye ubyuka uri muzima uhumeka, haracyari ibyiringiro ko biza kugenda neza. Reka tubanze duhe Imana icyubahiro, duce bugufi mu mitima yacu tuyisenge. Mana data wa twese uri mu ijuru, umwami w'amahoro, Mana ukiranuka, mukozi w'umuhanga, aya masaha nongeye kuza imbere bwiza bwawe, ndagushimye data, ndaguhimbaje, ndagushimye ko wabanye natwe turi mu gicucu cy'urupfu, tukaba tubyutse muri iki gitondo tugihumeka umwuka w'abazima. Izina ryawe rihabwa icyubahiro. Uwera wa Isiraheli, dusutse imitima yacu imbere yawe nk'amazi kugira ngo tubonere muri mirwari y'amaraso yawe Yesu Kristo. Iyo tubonye amaraso yawe twita abakiranutsi. Nyemera umuntu wese uzafungura video mwami Yesu, uzamweze kandi uzamubonera mu maraso ya Yesu Kristo, uzamurengere kandi umugire neza. Mwuka waradongeye kuvuga ijambo washyize ku mutima uyu munsi wa none. Haba ni njyewe ubw'izina ryawe rihabwa icyubahiro. Mana uruhura abarushe, urenganura abarengana, abafite intimba mu mitima yabo ari wo kuzikuramo mu izina rya Yesu Kristo. Dawidi niwe wavuze ngo Uwiteka burana n'abamburanya, rwanye n'abandwanya, wenda ingabo n'urino haguruke kundwanirira. Ni ukuri burana n'ababuranya abantu, rwanye n'ababarwanya, wenda ingabo n'urino hagurukire kubarwanirira, kuko utabarwanira nta wabarwanira, utabaciriza nta wabaciriza, utababera Imana nta wababera Imana, utababereye ishobora byose nta wabera ishobora byose. Mwungeri mwiza, ngwino tuyobore, ngwino turagire, ngwino dukomeze, ngwino turengere, ngwino dufate mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Warirahira uravuga ngo twese abarushe n'abaremerewe nituze tugusangura turuhura. Aya masaha ndasengera umuntu wese warurushe, umuntu wese wari ufite intimba, umuntu wese wari ufite agahinda, umuntu wese wumvaga ko bidashoboka. Mana tuzi ko ibidashobokera abana b'abantu imbere yawe ni nk'ubufindo. Mana kora imirimo yawe muri twe, wigaragaze nk'Imana ucinzira aho zitari. Buri wese umubere igisubizo, buri wese umurwanirire, buri wese umufate, buri wese umukomeze mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Reka amazi y'ubugingo adutsembemo, reka Mana tukunywe dushira inyota. Waravuze ngo ukunda abagukunda ngo kandi abagushakana umwete bose bazakubona. Mana nzi ko umuntu wese uzafungura video akayumva nuko afite inyota kukubona, nuko afite inyota kugushaka, nuko afite inyota kumva icyo umubwira. Nyemerera ntabari nje uvuga, nyemerera ari wowe uhirangururira. Ngiye kukubera mikro, Mwuka Wera abari ubwira ubwoko bwawe. Iri jambo ntirizaba ijambo gusa, ahubwo iri jambo rizaba ijambo rirema, ijambo rihindura imyumvire, ijambo rihindura amateka, ijambo rikura ku cyavu, ijambo rizafungura amaso ya benshi, ijambo rizagarura abantu ku buzima, baze ku isoko bamwe. Ngwino Mwuka Wera, ngwino ukora imirimo, ngwino uhindura amateka, ngwino uhumuriza abababaye, ngwino uhoza abarira, ngwino ukiza abarwayi, ngwino uhaza abashonje, ngwino uhaza ibyifuzo byari buri wese. Urashoboye Mwuka Wera, niwe mufasha wacu, niwe mujyanama. Hari benshi bari babuze ibyiringiro, hari benshi bari babitakaje, ariko barakwiringiye amasaha, bongeye kukugirira icyizere bundi busha. Ngwino Mwuka Wera, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Mburishemo kidobya, murishemo kirogoya, icyitwaga guhagarara cyose kikabuza umugambi wawe ku buzima bwa buri mwana w'umuntu wese uzumva iyi video mwami, gikubitwe hasi mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Mwuka Wera, haleluya, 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 haleluya. Kora akazi papa, kora akazi mu mitima yacu, kora akazi mu miryango yacu, kora akazi mu bana bacu, kora akazi mu batware bacu, kora akazi mu bafasha bacu. Hari abafite confusion bavuga ati se Mana uriho cyangwa nturiho. Biyereke kuri Imana iriho, biyereke kuri Imana ishobora byose, biyereke kuri Imana ihindura amateka, biyereke kuri Imana ivuga bikabategeka bigakomera, biyereke ko ari wowe wavuganye nabo papa, biyereke. Haleluya, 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 haleluya. Cinzira mu butsayo, cinzira
mu nyanja, reka bari bahagaze mu nyanja reka ikame batambuka humutse papa, mu izina rya Yesu Kristo. Bagufitiye icyizere Mana, barirwaniriye bihagije ariko baragarutse papa, baragarutse ngo aribo bacinzira, baragarutse ngo aribo barengera, baragarutse ngo aribo ubafungura umuryango. Reka ubabere Imana, reka ubarwanirire, reka ubafate, reka ubakomeze mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Tugiye kumva ijambo ry'Imana, umutwe waryo navuze ngo tugira umutima nk'uwari muri Kristo Yesu, byose nibwo bizahinduka. Haleluya. Kugira ngo amateka yanjye n'ayawe ahinduke, biradusaba gusa nka Yesu, biradusaba kugira umutima nk'uwari muri Yesu Kristo. Ese umutima wawe ni nk'uwari muri Yesu Kristo? Umutima wari muri Yesu Kristo wari umutima w'impuhwe, wari umutima w'imbabazi, wari umutima w'ubuntu, wari umutima wo kutihorera, wari umutima wo kutagira inzika, wari umutima utarimo amanyanga, wari umutima. Ndakwifuriza kugira umutima nk'uwari muri Kristo Yesu, nk'uko mbyiyifuriza. Bene data, kugira umutima nk'uwari muri Kristo Yesu ntago byoroshe, ariko uko tuzarushaho kwegera Imana nayo izatwegera, uko tuzarushaho kurwanya Satani nawe azaduhunga. Ntago Satani uvuga ngo toka Satani, murwanye n'imbaraga zawe zose, uvuga ati ndafata decision, njyewe ntago ndi umwana wa Satani, ndi umwana w'Imana. Rero kugira ngo ube umwana w'Imana nuko utunga umutima nk'uwari muri Kristo Yesu. Yesu ashimwe cyane. Yesu yaravuze ngo sinyibita abagaragu, ahubwo muri inshuti zanjye, uko data yankunze nanjye niko nabakunze. Haleluya. Nimba turi inshuti za Yesu by'ukuri, turasabwa kugira umutima nk'uwari muri Kristo Yesu. Reka mbabwire ijambo Imana yampaye muri iki gitondo, najyanishije n'iri jambo rivuga ngo kugira umutima nk'uwari muri Kristo Yesu. Turasoma mu Filipi ibice 2 umurongo wa 5 turagera ku murongo wa 7. Ntago dusoma ahantu hanini, nidusanga nta mutima wari muri Kristo Yesu dufite, tukwemereye gusaba ngo icyo tuzasaba cyose tuzagihabwa mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ijambo ry'Imana muri Ezekiya haranditse ngo izadukuramo imitima ikomeye nk'amabuye, idushiremo umutima w'inyama n'amaraso. Ushobora kuba waranyuze mu bikakaye byinshi, abantu bakaguhemukira kenshi, abantu ukaba nta cyanga cy'ubuzima ufite kubera umwana w'umuntu, ku buryo wumva uvuga ko utazongera kugira neza bibaho, nyamara uzagire nabi ineza yashize. Reka dusome ijambo ry'Imana twumva ukuntu kugira umutima nk'uwari muri Kristo Yesu bidufungurira imiryango niyo tutatekerezaga. Imana ishimwe cyane. Ndasoma mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Haleluya. Mugire umutima wari muri Kristo Yesu, uwo nubwo yabanje kugira akamero k'Imana ntiyitekereje yuko guhwana n'Imana ari ikintu cyo kugundirwa, ahubwo yisiga ubusa, ajyana akamero k'umugaragu w'imbata, agira ishusho y'umuntu, kandi amaze kuboneka afite ishusho y'umuntu, yicisha bugufi, araganduka, ntiyanga no gupfa, ndetse urupfu rwo ku musaraba. Imana ishimwe cyane. Uyu ni Yesu Kristo. Yanze gusiga, yanze kugundira ubumana, yanze kugundira icyubahiro cyo mu ijuru. Birirwaga bamurimbira amanywa na nijoro, ariko asiga byose kubwanjye nawe, kugira ngo umwizera wese atarimbuka. Mwene data, nimba witwa kuri umurokore, ukitwa kuri umukristo, ukitwa ko wamenye Imana, ntugire umutima wo guhinduka, ntugire umutima wo kubabarira, ntugire umutima wo guca bugufi, ntugire umutima nk'uwashoboje Yesu Kristo, ngo ntago tukitwa abagaragu, turi inshuti ze. Nimba uri inshuti ya Yesu, nimba uri umwana w'Imana, ukaba ukiri muri ka gakundi, ukaba ugikora bya bindi, ukaba ukigenda muri bya bindi, ukaba ugihorana umujinya w'umwaka 5 ishize ukiwucunda muri wowe, ese ufite umutima nk'uwari muri Kristo Yesu? Ibaze nanjye nibaze, ese dufite umutima nk'uwari muri Kristo Yesu? Uwo yahoranye n'Imana ngo asiga ubwiza mu ijuru, ngo aramanuka, yari afite akamero k'Imana, ngo ariko yemera guhara ibyo byose, araza agira akamero k'umuntu, bigera naho atanga ubuzima bwe, bigera naho atanga ubugingo bwe, kugira ngo njyewe nawe tucunguzwe amaraso y'igiciro. Ushobora kuba warabyatuje akanwa kawe, ariko ugahagararira aho ngaho, ntugire indi step mu buzima bwawe yo guhinduka ngo use nkawe. Guhinduka ni ruto.
hari ibyo watangiye ukizwa ugikora, uyu munsi wa none uracyari wa wundi. Ibaze kubyara umwana akarinda agira imyaka 10 acyambara braya, nta yindi ndwara arwaye. Hari abantu benshi mu mwuka bakira impinja ziramizwa amata. Najya nkubwire ngo mu gihe ukiri wa wundi ugikora bya bindi bya hahandi hacyahandi, uracyari ufite umutima utari uwa Kristo. Najya ngo duhinduke uyu munsi, duhinduke, uhananire guhinduka. Urekera guca imanza, urekera kureba igitotsi kiri mu jisho rya mwene so, ahubwo wite kuri uwo mugogo ukurimo. Yesu nashimwe cyane. Urinde izamu ryawe kugira ngo ugire umutima wo muri Kristo Yesu. Umutima uri muri Kristo Yesu warababariraga. Umutima uri muri Kristo Yesu witangiye abandi, yasize byose araza aratwitangira, adupfira ku musaraba kugira ngo ikiguzi cy'amaraso yamenye njyewe nawe kibe gifite akamaro. Ese mwene data, itekerezeho, fata umwanya witekerezeho, wibaze ati se ndakijijwe cyangwa ntago nkijijwe. Wibaze ati se Yesu agarutse yanjyana cyangwa ntago yanjyana. Wibaze ati se ko yavuze ngo tugire umutima nk'uwari muri Kristo Yesu, ndawufite cyangwa ntawo mfite. Ugende wiga amateka ya Yesu y'ibyo yakoze. Yesu yageraga ahantu akabasha kwitegereza abantu akabona barashonje, akahita abwira intumwa ati mwihute mugende mushakira aba bantu ibyo kurya, atitaye ku ngano y'abo bantu. Ese mwene data, amafaranga ubitse kuri konti, hari abaturanyi baba bari kuburara, ibiryo uri murabimena, hari ababuraye. Ese urumva ufite umutima nk'uwari muri Kristo Yesu? Wirirwa uvuga ngo uri umudiyakoni mu itorero runaka, ariko ni wowe murozi muri bo. Uroga abakozi b'Imana, ubarogesha impano runaka, ukabahuma amaso kugira ngo badakana ikibembe kikurimo. Ese ufite umutima nk'uwari muri Kristo Yesu? Uri muri korali, ufite misiyo yo kugusha abasore bose barimo, mukagwa mu cyacu ubusambanyi, kandi utera haleluya cyane, uvuga byinshi cyane. Ese ufite umutima nk'uwari muri Kristo Yesu? Uhagarariye abamama mu itorero usengeramo, urabahagarariye. Abenshi bakugiyezeho bakubonyemo ubunyangamugayo bwa fake kuko wambaye mask itari wowe. Ni wowe ubataranga, ni wowe ujyana amakuru kwa pasiteri, ni wowe ukora ibi n'ibi ngibi, ni wowe ukora. Ese ufite umutima nk'uwari muri Kristo Yesu? Uyu munsi wa none ndashaka ngo twibaze ngo se dufite umutima nk'uwari muri Kristo Yesu? Kristo koko ari ku musaraba mu myaka 2021 ushize, Kristo tugiye ku musaraba agarutse yasanga koko icyo yaducungura ariko kimeze. Yesu nashimwe cyane. Usengana n'abandi, uri kubafata uko batura ibyaha byabo, wowe uri gufata audio ukagenda ubataranga, usenya ingo z'abantu. Ese ufite umutima nk'uwari muri Kristo Yesu? Ujya gutura ugatura ubusa umwuka kugira ngo babone ko nawe watanze, ugatanga ubusa. Ese ufite umutima nk'uwari muri Kristo Yesu? Haleluya. Uraguriza, ni wishura abandi, witwa bihemu, uwahemukiye abantu benshi kuko bakwigiye barakubonye kugira ikizere, ariko ikizere cyawe wacishe kuko wabahemukiye. Ntabwo bakwirukanka ngo bakwishyuze. Murokore, ishura imyenda y'abandi. Ese ufite umutima nk'uwari muri Kristo Yesu? Abana b'abandi warabahemukiye, hari abo wateye amada, hari izo wakuyemo, kandi witwa ngo ni papa wa kanisa. Ese uwo ni umutima wari muri Kristo Yesu? Bene data duhinduke, bakozi b'Imana duhinduke, banyamasengesho duhinduke, bavuga butumwa duhinduke, ba bishop duhinduke, ba apotre muhinduke, duhinduke tugire umutima nk'uwari muri Kristo Yesu. Tureke kwambara ikote ry'uko turakijijwe, imirimo yacu ikabihakana, tukaba bayuda, tukaba bagambanyi, tukaba basambanyi, tukaba bicanyi, tukaba. Ese uwo ni umutima wari muri Kristo Yesu? Ese turi ibyaremwe bishya koko? Ese Yesu Kristo wasize ubumana bwe mu ijuru akaza akagera ni Golgotha
agakubitwa ku bwacu, igihano kiduhesha amahoro cyari ku mwana w'Imana, cyari kuri Yesu Kristo. Uyu munsi wa none tubihakanisha ibyo tuvuga, tugaragaza ishusho yo kwera ariko ntago twera. Ese turi abana b'Imana by'ukuri? Yesu ubwo azagaruka agahagarara ku bicu azatujana. Ese amatabaza yacu aracyarimo amavuta? Ese turi abakobwa b'abanyamutima cyangwa turi abapfapfa? Ese ufite umutima nk'wari muri Kristo Yesu? Mwene data, ndakubaza ikibazo, nanjye ndakibaza, tunga rumwe eshatu zirandeba. Ese dufite umutima nk'wari muri Kristo Yesu? Ese Petero, Paulo, intumwa 12 zababajwe karya kageni, ziramutse zigarutse zasanga itorero ricyubakiye ku itorero ry'intumwa izbara 12? Umukozi w'Imana mushumba itebaza iki kibazo. Petero aramutse azutse nk'ukuntu bamwishe bamucuritse umutwe, bamubambye ku musaraba acuritse umutwe, ese yasanga ibyo aharaniye ari byo turimo uyu munsi wa none? Amatorero ni Kristo. Bibiliya ni igitabo kimwe kiyoboye amatorero menshi, ariko doctrine ziri mu itorero ni hatari. Ese twarakishijwe koko? Ese twakira umwami Yesu n'umukiza n'umucunguzi w'ubugingo bwacu? Ese kumwakira tukamuha umutima wacu, twemeye ko aduhindura, twemeye ko adukuraho amahage, twemeye ko adukuramo inkanda, twemeye ko adukuramo karande, twemeye ko adukuramo kamere? Hari ijambo rivuga ngo imirimo ya kamere agaragara niyi. Iyo uri umunyakamere, ya mirimo ya kamere ari ikitegeka ubugingo bwawe, ya mirimo ya kamere ari ikikuganza, ya mirimo ya kamere ari ikimanifesta mu buzima bwawe. Ntabwo ufite umutima nk'wari muri Kristo Yesu. Indangagaciro z'ubumwana Imana ntabwo uzifite, usigaye ku izina. Ntago naje nje kugucira witeka, naje ndi imbuzi, ndi kukubwira ngo hinduka, ndi kukubwira ngo ihane, ndi kukubwira ngo va muri ibyo ngibyo bidatunganye, kiranuka nahiherereye, kiranuka nahatari muri quartier yawe, kiranuka no muri biro yawe, kiranuka no muri eglise usengeramo, kiranuka no mu buriri bwawe, kiranuka no mu rugo rwawe, kiranuka no kuri WhatsApp, kiranuka no kuri za social media. Ese dufite umutima nk'wari muri Kristo Yesu? Ibyo twifuriza ko biba ku bandi natwe byatubaho, twifuza ko byatubaho. Haleluya, haleluya, haleluya. Najya nkubwire mwene data, icyo biba nicyo uzasarura. Ikibabaje nuko utashobora kuzagisarura kuko uri gutambuka, abana bawe bakazabaho baboshywe n'ibibi wakoze. Ese ufite umutima nk'uwari muri Kristo Yesu? Uyu munsi ndakwifuriza kugira umutima nk'wari muri Kristo Yesu. Nuhemuka ujye wumva ko uwo muntu uhemukiye ari umuntu ufite inyama n'amaraso nkawe, ari umuntu uva amaraso nkayo uva. Gira umutima nk'wari muri Kristo Yesu. Hindura ibitekerezo byawe, hindura imyumvire yawe. Kubabaza abantu, wari wumva ukuntu iyo wababaye umuntu yakubabaje, wumva ukuntu umutima ukandika umeze nk'umuneke uhiye, wumva ukuntu umutima ubabaza, wowe ukabikora ukabyirenza umwaka ugashunda ugataha. Ese ufite umutima nk'wari muri Kristo Yesu? Ese Yesu yakubonye arakwirata ngo dore umwana wanjye nkunda nkamwishimira? Aho ntago waba uri umupfapfa, Mwuka Wera ahagarara ku bitugu bye kugira ngo yikirize abantu. Ese uko wahamagaye niko ukiri muvuga butumwa? Muhanuze ese uko wahamagaye niko ugihanura cyangwa urahanurira kubw'indamu? Imana idutabare, Imana iturengere, tugire umutima nk'wari muri Kristo Yesu. Nimba utsinzwe n'iri jambo, fatanya nanjye gusenga. Imana yiteguye kuduhindura, Imana yiteguye kutubabarira, Imana yiteguye kutweza. Imana ntago nitaye ku idini ryose usengeramo, njye ntago ndi imbata y'idini. Najya nkubwira ngo ugire umutima muzima, ukure umutima uboze wo kwishimira ibyago by'undi. Bikumariye iki? Uwo ni umutima uri muri Kristo Yesu wo kwishimira ibyago by'umuturanyi wawe, wo kumva umuturanyi wawe yagize ibyago ngo awa yajya yabona? Ese mwene data, uri umurokore, urakijijwe, uri umwana w'Imana, uri umukandida w'ijuru koko nk'uko ubivuga niko biri mu mutima wawe? Ntabwo nkubwiye ngo usubize, ariko nimba utsinzwe n'iri jambo, reka dusenge Imana. Imana yiteguye kutubabarira, Imana yiteguye kuduhindura, Imana yiteguye kutweza, Imana yiteguye kudutunganya. Imana irahagaze ku rugi irakomanga. Niwemera ugakingura, irinjira ibane nawe, irinjira izigira ibyo ihindura.
bwira Imana igukure mu mutima ukomeye nk'amabuye, ugukure mu mutima wo kutababarira, ugukure mu mutima w'uburyarya, mu mutima w'umuntu niwo moteri. Yesu nashimwe cyane. Imana idutabare, Imana iturengere, Imana iduhindure, Imana itweze, Imana itugire abo twakagombye kuba mu gihe nk'iki ngiki, kuko yaciye umugani Yesu Kristo w'amatabaza, abakobwa 5 b'abanyamutima n'abandi bakobwa 5 b'abapapa. Abakobwa 5 b'abapapa ntabwo bari bafite umutima mwari muri Kristo Yesu. Umukobwa w'umunyamutima uyu munsi wa none abitsi itabaza rye ririmo amavuta. Haleluya, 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 haleluya. Mwene data, roho yako njotemwe. Niko umuswahili yavuze ngo umutima wawe niwe mucamanza wawe, niwe mutanga buhamya wawe. Wowe ubwawe uriyizi, ntukeneye umwuka wo kukurondora. Nimba uri uwera urera. Haleluya. Ariko ibitwuzuye nibyo bisohoka. Ntuvuge ngo umuti wagakiza ni mu mutima. Oya, ibitwuzuye mu mutima nibyo bisohoka. Yesu ashimwe cyane. Ese waba ufite umutima mwari muri Kristo Yesu? Iri ni ijambo Imana yambwiye ngo mbabaze. Iri ni ijambo Imana yambwiye ngo mbabwire. Ni usanga utafite umutima mwari muri Kristo Yesu, uce bugufi. Hari wakubambiwe, hari wasize byose, hari wasize akamero k'ubumana, akaza mu isi kugucungura. Yitwa Yesu, yitwa Rugira, yitwa Nihemuka. Uko wahamagawe n'umutima w'ubumuntu bwakamutsemo kubera kuba deshi, ndakwinginze wikita ku by'abantu bagukoreye. Umuntu n'umuntu, umuntu abasha guhinduka, ariko uzagire nabi ineza yashize. Ongera ugirire neza n'abanzi bawe, ongera ubafashe abaguhemukiye, abakwiciye, abakugambaniye, abakugize imfubyi. Ongera ufata umwanya wo kubasengera, ongera ufata umwanya wo kubaririra, kandi ubwira Imana kubabarire. Wowe wivovotaga, wowe wasengaga amasengesho yo kuvuma abantu, wowe wasengaga amasengesho yo kwica abantu, ntago ari cyo wahamagariwe. Imana idutabare, Imana itugirire neza. Yesu araza, ntabwo azatinda. Azaza ntazatsinda. Imana igiye kuvuga, isi hinda umushitsi. Umwami Yesu ari hafi. Ese ufite umutima mwari muri Kristo Yesu? Nimba nta mutima wari muri Kristo Yesu ufite, ubwo azahagarara ku bicu mwene data, uzasigara. Haranira kugira umutima wari muri Kristo Yesu. Imana iduhana umugisha. Ndabakunda cyane. Shalom, shalom. Mana data wa twese, mwami w'amahoro, Mana ikiranuka, mukozi w'umuhanga, Imana nziza, Imana ikomeye, Imana itinda kurakara, Jehova Yire, Jehova Shaddai. Ndi imbere yawe y'amasaha, sutse umutima wanjye imbere ya nk'amazi nanone Papa. Nyemerera uhindure buri kimwe cyose. Sengeye umuntu wese utsinzwe n'ijambo ryawe y'amasaha. Papa, ndamusengeye kugira ngo umubabarire, ndamusengeye kugira ngo umweze, ndamusengeye kugira ngo umutunganye, ndamusengeye kugira ngo mukure nkamba n'ibizinga, ndamusengeye kugira ngo mukure mu mutima ukomeye, ndamusengeye kugira ngo mukure mu mutima w'ubugome, ndamusengeye kugira ngo mukure mu mutima w'ugambanye, ndamusengeye nyagora ku umuntu wese ucuritse umutwe akavuga ati Yesu mbabarira, ndahabiye kure yawe, nakoze ibyanzwe n'amaso yawe. Mana mbabarira. Yesu tubabarire. Imbaraga z'amaraso yawe nizitweze, imbaraga z'amaraso yawe nizidutunganye mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Mana ndagushimye ko ari utanze imbabazi. Rero dukuremo imitima ikomeye nk'amabuye, kuramo buri wese umutima ukomeye nk'amabuye, kuramo umutima ukomeye nk'amabuye wese mwami, umutima w'agahinda, umutima w'ishavu, umutima w'ibibazo, umutima w'ibinure, umutima w'ibyaha mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Nyemera mwuka wera, ngaho kora muri iyi video. Genda Papa, genda kuri buri wese arumva ikinyarwanda, ari n'utacyumva Papa, mugenderere nyagora ku ngoma, abari guhura n'ingaruka z'ibyo bakoze Papa, bababarire mu izina rya Yesu Kristo. Senge abarushi, senge abaremerewe, senge abari bari kurira, Mana baruhure kandi ubahoza amarira mu izina rya Yesu Kristo. Mu bitsine bya Satani, imbaraga zawe nizamamare muri twese.
papa ndagushima ndaguhimbaje none n'iteka ryose urakoze. Amen. Yesu abaho umugisha mwese, Imana y'amahoro ibagirire neza, ndabakunda cyane, tuzasubira ubutaha. Shalom shalom.